Meya, nta giporezo kiri yose. Hano ni iwawe se? Bivanye mu kiyungu. Cyawe se? Oya, ni icyawe. Ahubwo meya, nkwarurire se? Iyarurira. N'ubundi bireke, n'ubundi byari bike kandi yarurire, nari mfite ubwoba ko ntahaga. Azi ko burya ibyo kwa meya biba bitandukanye n'iby'ahantu. No, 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 no. Mani, kwa meya nihe mani? Meya w'ibiki se mani? Ese sha, wabonye aho meya ayobora ishyo ry'inka cyangwa umukumbi w'intama? Cyangwa sha, ubona asayo abategeka wanyu ukagira ngo niwemeye sebe ya sha, meya ayobora akarere. Ewe ufase mani, basi reka tuvuge ibintu mu mahoro. Kwa meya ni Eh. Hano niho kwa meya se? Uri umwana wa meya se? Urakeka ndi uwawe? Ndi uwa meya nyine. N'ako gasura sha, wowe so yakabaye akora nk'ikiyede cyangwa igifundi. Nawe muravukana se? Aha none abameya b'iki gihe basigaye babyara abana bafite udusura nk'utw'udukende aha. Dore ni ahangaha. Ninde? Ni umushomeri ugushakashakingura. Meya Karife. Ubu ni meya ukubwira gutyo ngo Karife? Karife gusa se? Kabuyi, kamuceri, ka kawunga, ka mfete, ka dishi ujya wuzura. Ziba kaduro twa. Meya, nta giporezo kiri yose. Hano ni iwawe se? Bivanye mu kiyungu. Cyawe se? Oya, ni icyawe. Ahubwo meya, nkwarurire se? Iyarurira. N'ubundi bireke, n'ubundi byari bike kandi yarurire, nari mfite ubwoba ko ntahaga. Sha, abantu inzara iba yarateye hanze aha, none namwe mukirwa muyagara ngo ngiki iyo byarabuze umugore n'abana barenda kumpitana, namwe murasamye. Mbega ibiryo biryoshye! Shazi ko burya ibyo kwa meya biba bitandukanye n'iby'ahantu. No, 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 no. Eshanu ubundi waba nageze mu rugo mu kanya nkasanga umugore ntiyanatetse. Akabanza narabike munsi, n'ubundi naba ndi guta umwanya wanjye rero ubusa, ubundi nta myaka 100. Ubundi se sha, wanshakiraga iki? Meya, reba, kuva 2012 nigaga kaminuza, nize masters, nize A1, nize A2, nize A0, nize na doctora, none nta kazi ndabona. Kandi hari abana basoza segondere ejo bundi bagahita babona akazi. Njye ndashaka kukubaza, nazize iki? Ubundi se wize ibiki? Sha, nize ubuganga. Hako se hako mani, njyewe barananyizeye kubera ko mani ejo bundi ihene y'iwacu yararwaye n'igihe wayivuye. Icyo gihe mama yahise ampemba n'ipaki y'amandazi. Niyo mpamvu rero mani, sha, njyewe ndashoboye. Ahubwo ikibazo ni uko mutampa akazi, kandi ndabizi ko ari wowe utanga akazi. Ubundi se sha witwa muki? Nitwa King Henry. Irindi? Kizigenza King Henry. Reka ndebe mu ilisite y'abazaza kwaka akazi ko wabonye. Iyi ntabwo urimo. N'aha ntabwo urimo. N'aha ntabwo urimo. Kandebe ku zindi lisite y'abakozi bose tuzaha akazi. N'aha ntabwo urimo, kandi abakozi bazageza muri 2035. No, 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 no. Noneho meya, reka nkubwize ukuri, si ukukubeshya, njye nshobora no kuvana kunize cyangwa se nkagukuramo iyo kotsa. Njye ntabwo mvaho akazi utari akamba. Papa, uzi ko yambwa batwabwiye cya cyana, uzi ko yagarutse? Mwumve hano mufite n'imbwa. Wa muhungu se yagiye hera? Niko se sha, uri kubona aho ngaho n'imbwa itagirara. Wa muhungu se agiye hera? Niko se sha, kugerayo kuzaguha akazi muri 2035 ukaba wigendeye. Ese sha, ziriya mbwa zifite amenyo ameze nk'amacumu Kigeli yarwanishije intambara yo ku Rucunshu, urabona wowe uzakurya ukabivamo? Se sha, nigenda ninde uzajya uraza akatwa? No. Ibyishimo washakaga wayibonye, imyaka yo kubaho wayongereye, nta kindi usabwa, kora subscribe hano kuri YouTube channel yacu ni NHT10 TV, ubundi tuzahora ubutaha.